Ubwo nibyo nari kukubwira. Twabanza hase twajya mu rugo. Mu rugo hoya, nanone barahari. Ese undi ko ndeba utishimye, bimeze bite? Uyu munsi ndi kubona ntazi nk'ukuntu ndimo kuvuga ukankuba na zero wanyiwe, cyangwa ashaka nuko mfashe iyi phone. Se chérie, wowe bimeze bite? Meze neza. Mbonye ngo ngutegereze nimugoroba ngo uraza kunsura nkubure. Ah chéri, nawe rwose sinzi ukuntu byagenze nyine pe, gusa. So wowe nta nubwo ujya ubona bari abajama ngo nimba ari Olivier ngo na Jack, nta nubwo ujya ubona ukuntu Couple bameranye? yabo mbona itwika pe. None se wowe buri iki ngo tumere kuriya? Biriya se ntabirenze, ariko natwe twabigeraho. Byibuze nk'ubu ngubu wenda ntiwamana ngaho basemo akabizo hano ku itama. Bébé, oya, ahangaha. Ahangaha nyine ku itama si ibisanzwe? Wapi. None se ubwo ari ku munwa? K'umunwa, oya, n'ubu nzakabwira utaha. Ngaha basi natwe reka rero twubake nk'igikompora nako igikupure nk'icyaba ari abajama. Chéri, waje unyweye ibiki? By'ibiki se? Uranyumvira none ngo Kase. cyakupura. Wowe Kupura ni ibiki? None se ko ari uko nzi ko babivuga, none se tubigenje dute? Ariko ngo ya nka yawe shango yarabyaye? Yarabyaye iminsi ishize. Nigo. Akaba yivuye mu mutwe. Ubu rero umuhinzi wawe ugiye kumukubita ikivuguta agashyushya we, eh. Neza. Madamu se ari aho? Nawe ari aho. Shange. Yari urwaye. Njye kereka birananiye kabisa wa mwana we rero. Sinumva asubira mu vuba ngo rirakunaniye. Nawe koko narangije kaminuza niwe uri kumbwira gutya ko bizi se? Ariko wagiye umera nk'umuntu, ariko byarananiye da. Ahubwo hano hepfo ngiye kujyayo, urumva murebe ubwo rero tukamusubira nimugoroba je twamucupa, sibyo? Nari. Ari bidanje se? Nari. Ndasi ubabaye, urajya tujyane yose ngo merekeze. Oya, ijyayo wenyine. Eh, narigeze ngo ntabwo uri umuntu mukuru, reka nijyane. Ndi mukuru nanjye ndabizi. Eh, ngaho genda cyo genda se, ngaho reka ngere nanjye murebe. Nari. Niwe uzanyambarira sha. Eh, niwe uzanyambarira ikoti umunsi umwe namuzanye, ariko se ntacyari kugenda. Eh. Uzaza kunsura ryari noneho biri sérieux? N'ejo, ejo nzaza ndumva mfite time. Waje none se tugahita tujya mu rugo ko nsigaye mbano hepfo? Nonaha? Nonaha nyine. Nonaha se ubu byakundara? Ahubwo tugende. Ah, ok, ntacyo. Tugende. Tugende. Sawa, ahubwo nasize ntunganyije n'uburiri, nuko numva ari ibintu bisanzwe. Reka dore ni hano ntabwo bitinda. Ubwo nabwo ndeba, ariko shyira vaze ngutemo ko ntacyo bikubwiye. Merci. Cyangwa ngutemo n'utw'inkweto, ndabona nazi ibintu biriho. Reka nze, akira, fata nayo maze chéri, cyangwa akira, reka nsigarane utu dusenge se. Akira, twara yajya. Reka hano rimaze kuguha angahe? 5, 10, 15. Ubwo akira, jyana, nanjye ndaziganiza isenge, sinshaka umuntu uza kundushya. Tugeze ku ngingo, mubwire she, nizere ko aha koko ndaba utabyishimira chéri. Ubu busenkisa nabwo bufate kwanza kugira ngo ibintu bice mu buryo. Akira, ubwo yose yo nayifite ndayaguhaye, niyo nakandagira inyanya z'abandi noneho umutwe wawe umena. Ubwo ntaho nsigaye. Haguruka tugende, tubanze tugire vuba, urumva? Ubwo ntuze kunduka, tugende. Mwese neza ute? Meze neza. Yego se. Ya, ndabikunze kabisa. Nari nkukumbuye. Cyane, nari ngukumbuye tu. Mwese ntabwo wanciye inyuma chéri? Wapi, ntabwo naguciye inyuma. Dore mbese ubwo se kuri ko ndakura ankora mu mutwe ubu ngubu. Samusoni, umugabo Samusoni, icyo yazize twarabamenye. Yazize iki? Yazize Derira, umugore mugenzi wawe yamukoze mu mutwe. Ah, mujye mutubabara, twarabamenye sha. Njye ntabwo meze nka Derira rero. Are urabona ukuntu zo nyikoreshwa mu mutwe. Ubwo rero uragira ngo nkure mu mutwe ubwonko bwanjye bugende nshiduke wangejeje iyongera, ntabwo nanjye ndi n'urwo rero. Cyakoze chéri, kubera navuye mu Rwanda ngiye ukuntu tugende sohokane, nako ntabwo ngo usohokane, nayo mfite gahunda yo kuzagira nkakugurira inkoko n'isamaki ukabirya na salade byose, ukanywa na fanta. Ariko bakimbwira ngo ari umuhungu mugenda, byahise bimva ku mutima. Iyo nzoka rwose nahise imvaho. Njyewe amafaranga ndayafite, urumva? Dore ngaya, amafaranga ndayafite, reba hano. Nari ngiye kugusohokana, reba, ariko kuba bambwiye ngo twarasezeranye no kuvuga ati ntuzance inyuma, none wanciye inyuma. Ubwo rero byararangiye, urumva? Ariko ntabwo naguciye inyuma. Ngo ntabwo wanciye inyuma, tubyihorere. Uzi iri kote amafaranga rigura? Nari kuzariguha. Iyi furari nayo nari kuzayiguha, kuko urabizi mfite irindi kote, si iri ngiri najyaga mba nambaye. Urabona ari rya rindi. None? None nari kuzariguha, none ubwo wanciye inyuma byararangiye. Kumva? Cyawe nabyawe. Reka ahubwo tugende, reka tugende mwerekeze mu byiza rero bihite birangira. Sibyo? Ko winankoraho. I don't want peace. I want problems always. Bibi, karenga aho ngaho. Tumvikane. Tumvikane. Iki se biye komera? Tondewe ntabyakomeye. Amahoro sha eki. Nkanirwa rutwe. Kuriye kandi iki se kandi? Tumvikane, tumvikane. Sheri umuntu nasaze. Tumvikane. Hakize iminsi ingahe nkoteje ikote ryanjye? Ikote Nibyo byari kandi ngombwa. reba akuntu bari hinyahinye nayo rwaye atari rizima se. Aka kantu nakaguhaye kadafuze, ndebera ibyo n'ibindi byo kuri. None se iri kote ni iryawe? Ni iryanjye. Chéri, si wambwiye ko ari iryawe? Gesa yakubwiye ko ari irye. Ibyo wavuze ko ari iryawe, wavuze ko ari iryawe. I don't want peace. Tumvikane, yakurura inkoni. Nayirekuye rwose. Nta bintu byinshi, urumva ngiye kuma ikote ryanjye, amafaranga yanjye nagukiye, siko bimeze? Amafaranga yawe naguhaye. Furari, amafaranga yo nta kuntu warigize ryagerera ikote yo kureba wari rimeze, ndeba n'ukuri kw'Imana meza agira vuba, meza asiga aba cyangwa gira vuba. Gira vuba, mwagiye mumenya kumenya uko mugenda. Nabiguhaye ryari? Nabiguhaye ryari ra? Nabiguhaye ryari? Ejo bundi. Wakabimenya. Mpereza, mpereza. Fasha wikananditse, agira vuba, fasha wikase nyine, agira vuba. Urayimpaye se? Ntikwanye. Twigendere. Cyane nawe. Baserenga ahangaha nkwereke. Ongera usunge ikirenge ahangaha. Ishyira hasi. Ndagukubita. Nayishyira. Ndagukubita. Akira yifashishije. Ndagukubita ahubwo utananinza, wumva? Komeza amafaranga yanjye nakugurira. Gira vuba, ndi kwihuta mwana, gira vuba, gira vuba. Tanga iby'abandi. Ese ni igiki cyawe mwana? Chéri wanyu. Chéri wawe wazaguza amakote se meza, ukajya gutereta waguze ikote ryawe. Uriya mukobwa baba bakubeshye bantuye udukote ni nkanjye wakaje kugutagira vuba. Fasha yakira. Ibeshye se uyikoze hasi nk'uko yifate nayo norobayemo mbere yuko umuryango uragiye. Gira vuba ariko. You will move out. Amafaranga. You will move out of this Mary. house. You will move out of this house. I don't care where you want to move to. You must move out. 500 se nta. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. You will move out of this house. Ese sasa ntabwo yungutse we, amafaranga ntabwo yungutse. Ibyo n'ibindi bazananugira vuba. Aya amafaranga yanjye amaze iminsi nanjye ndayategesha. Umva, reka nkubwire. Ndayategesha kuko nari naje kureba chéri wanjye. Ntuneshe umutwe Didi, ntuneshe umutwe. Ni sasa ingeso zanjye aho ngaho, amafaranga yarungutse, gira vuba cyangwa ariko gira vuba. Ariyo wayampaye. Urakoze. Kandi naramena umuntu umutwe ajyanye wenda nzagushyira hano, gira vuba. Akira rwose akoriye nawe nta bugabo bwawe. Reba ukuntu unkojeje isoni imbere ya chéri wanjye, ubu se wungutse? Ese ndacyari chéri wawe? Oya, ntabwo mbizi. Kare kare kare, kunda niki? Twikundane. Niko biri. Dore inote ziba zihari gusa ko nta n'iki kigo kitabasha no kwigurira agakote kuko ushaka. Dore ubonye Didi, turi kumwe ma, ariko nta mutima mubi. Mwese wambaye na se yisangaga Nta mutima wishimiye yanjye, ngaho mutware nese ariho ntwaye. Cyagiye mukundana n'ikijura, reka niyo mpamvu nakubwiye ngo bakumenye. Nari nzi ko ari umugabo, none ni Ahubwo wowe ugira ukuntu wambwira tujye tugira nyine kugira mbwira waze tukajya twigirira ukarekana na kiriya kigo. Reka kiriya, nta nubwo nakongera gukundana nacyo rwose. Mbanze nkutemo. Hoya none ntakugose agafanta se yo kugura n'intuzi. Ni iki? Niki se? Amavuta amwe ubona ko birimo biragenda bigira twigendere Biri none. kugenda. Twigendere. Ushaka twakigenda. Twisubire nyuza se hakurya iyo ngiyo, nyuza Kimironko. Ni Kimironko. Reka tugende kwa ko cya kibuye n'undi cya kirimo kikubeshya beshya ibintu by'ubugozi biri aha ngaha. Chéri, reka tugire ari amafaranga tuyabyaza umusaruro rero. Harya n'ibyo birimo? So ni hasi. Cyangwa igama hano ku isaka. Igama. Ariko ubu urareba ugasanga isaka riribwa uko. Rirakora akazi ko wowe yeranje. Byanangiye. Yeranje nuko hasi urwo rurajyayo. Wumvisha abantu ikiri nkaho witunganya uwo mupira itunganya ikiri nkaho twari turi nyine twasohokeye hano ku masaka biri aho. Bro, Muri hano se. twari twaje hano. Gusa muri kwamara icya muri aya masaka. Twari turimo kugira nyine Ntugire utyo. Icyo twaje kumara kirakureba. Ase muri kumara iki muri aya masaka ibintu ntabwo byavamo. Ni ikibazo Ibintu byo kitakureba. gufata umukobwa w'abantu ukamuzana mu masaka ntabwo ibintu byavamo. Nuwaswe se cyangwa nuwanjye? Amasaka reba ufashe. Uyu mukobwa wari ugiye kumugira ibiki? Oya, Muri gukora iki? Fasha reba isaka. Oya, Ni ikibazo iby'amasaka kitabareba. Muri isaka niryo ribyara ibintu by'amasaka ramemba. Ibintu by'abakobwa kuza mu masaka mwajye muganira. None wowe uzanye iki? Uzanye umuhungu? Uyu ni mushiki wawe. Ese ko ari mushiki wanjye nabimujyanye. Rero uyu ni You will move out of this house. I don't care where you want to go. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Vase noneho musore uyu nguyu ngewe ni sister wanjye wo kwa so wanyu wo kwa nyina wabo umanutse ugatambika ukagenda. Akiri iryo sano Uri wa mbere. niwe wari warihimbye. Oya, ese ntabwo urumva ibintu nyine by'amasano Yewe uyu byo ni kwa nyina mushiki wabo. wanjye. Si ibyo ni ibyo. Wowe musore urimo kujyana umukobwa w'abandi he? Umukobwa w'abandi umujyanye. Ujyanye muri aya masaka. Umukobwa w'abandi ari Ni uw'iwanyu ndakubaza, ni uw'iwanyu. ujya kibazo ko ari uw'iwacu. Buriya ngo tujye kubera ijisho buri muntu ajya abera ijisho rya mugenzi. Nese iwabo urahazi? Turaha. Ikibazo ni uko tutazi iwabo cyangwa ikibazo. Mubwiye se ko ari mushiki wanjye wabyanga? Byanditse se ko ari mushiki wawe. Wese Amara. byanditse uri kumenya ko ari Rero ya reka mushiki wawe. tudatinze kuri rwinshi. Ntacyo katugira. Buri umwe wese yakomeza Ahubwo se- ku ngingo yari imuzanye. Ingingo yari muzi. Muri sigo ubundi mureke tuganire turi abantu bakuru. Rero ubundi njye kankubwiza ukuri urumva. Yawe ngiye ninjya kujya ngiye icyanu ntitwaburiye umuntu ngenda kigire urumva. Mwese ntari aho ukuntu bigenza. Ndabizi namwe mwaje. Ibyo ngibyo byose byari bizanye. Ii, Uje mu by'ukuri uje hano Ibyo byari bikuzanye. nibyo nyine se Ariko wese si ko ari byo. mushiki wawe, ubuse iyi sura Muve mu magambo, muve mu magambo, reka Hari amasaka noneho akomeye uze kugeza Iri saka egama kuri iri saka. Ntabwo byafasha. Ariko se wowe okay none ubwo ngiye guturuka hanze nirukanka mpite nkugwa. Wowe ndumva unakinze. Turi mu nama y'urubyiruko. Ni mu gihugu w'iguru ni Umudugudu dore ni igiti se cyakugira igiti aho ngaho urutuma hano Numvishe mugenzi wanjye anakuzungura igiti wa urugo nyine twahuriye ejo bundi ku muhanda. Riya nawe uri hano. Nyumvira. Muraziranye. Na sheri wanjye. Sheri wawe se waheye? Wawuhe? Muraziranye. Abangaba iriya yari sheri wanjye, uyu nguyu yaramunyatse. Vuga ati uyu vuga ati uriya yari sheri wanjye winamutiraga. Ibyo ni ibyanyu kuba muziranye birabareba. Ko nyine cyari de mari mu Shamani jye nani wowe ukize ko nubwo ukize muri ahubwo se ndamenya n'umwana. Uru ruhungu rwazaga Wowe ujya gukora Ntabwo mwagura amasaka ntabwo ari ayacu. Uretse n'aho iwanyu. Wese urubango n'urusaka. Urabona amafaranga y'umuntu uzi amafaranga natanze mwana kuri uyu mukobwa none Uyu mujyana muri rogi. Mu masaka. rogi irazinga isemo. Rogi se ko yarakeneye za make. Cyangwa rwihorere none twibuze. Mwagiye ubundi nk'ine mwimukaga n'intare gende nano kwira. Ugiye no kunywa wavuga wibeshye ubura amaso reka twigirire rata. Ngaho n'ibyo ngaho twigendera hasi n'ugiye. N'ibyunyanya kuri Nimugende nimugende aho tujya he ni yanyu. Urwanya ngo ugiye kunywa imikwa. Ngaho runyishe ndetse ugufashe. Ndabyibutse kare wanyatse waki urabwenge. N'ibyunyanya kunywa imikoba maze. Kuri wowe wakoze ibyo ukora nyagukorerwa ishyiga rishyushye. Mpamvu birambaza. Nese ubundi none ninde urwohereza? Amasaka nayo iwanyu. Nako gakobwa wazanyera. Ntamuzanye nyine amafaranga umuntu aba yatanze. Umukinga ari mubi. Urabizi njye nta nijishishaga, njye mwabonaga ngenda ikigo cyo kuza kunywa hano, none uragiye ukurikiye ngo ndebe ibintu uje gukora hano. Ibintu se njya Reka nze mbereke amasaka y'iwacu, nanjye nayatingiye nzageremo. Wewe sheri sheri, uragiye kubikorera ahandi. Uragiye kubikorera ahandi nyamuneka.